yenda tikitini yenda tikitini ante de mwana mbere mu Rwanda ni ihe cyatabaye ariko sije yuko icyo cyawe kidasibangana ariko murashimira Imana ko ndi kwakira ntabwo ibikorwa byanjye byakwisa bashubije benshi icyizere nkoze tuzi byose nk'uko Imana yagukundiye ko yasanze uri intwari yasanze utari ikigwari yasanze nta busembwa aho uri hose rero jabiro uri dusabira kubishoka natwe dutere ikirenge mu cyawe dukunda abandi kurusha uko twikunda nk'uko wari uduhaye mu nzira kugira ngo nituva kuri uru rugendo rw'isi tuzagusanga ikongera tufatanye umunezero wo kubona Imana n'iteka ritazashira komeza unezerwe n'igituza cy'umutwe uririmba indirimbo se birashimisha ngo mwene mama ntaho yagiye turi kumwe ntabwo azibagirana mu Rwanda abantu baramukunda abana benshi baragira ikirenge muke icyo kikwereka ko n'ubwami bw'ijuru urimo ntabwo uzibagirana tuzahora tukwibuka ntabwo tuvuganije umwiza wanjye barakomando bahurinzi kuri kwa jambo meze neza kuko wasize babaye benshi kandi barakoze kubihumuriza mama wadusigiye tubereye umubyeyi mwiza aradukunda nk'uko wadukundaga nawe inzibutso wadusigiye nizo ziduha imbaraga mu buzima tubaye warakoze kutugira abo turi bo kandi Imana ihore ikuri iruhande iteka n'iteka turagukunda inzu ushaka kugurira abana inzu ntabwo wabigezeho kibondo ariko ubu dufite inzu yacu turabikubwiye aho uri ubu dufite inzu yacu sha dufite aderesi Imana yarayiduhaye kubera urukundo wayikunze uratuvugira aho wagiye byaciyemo kandi igihe gito wabaye kuri ino si cyagirira akamaro ikiremwamuntu turagushimira imbaraga zawe wahaye igihugu ukagira uruhare rwo kukibohora turagushimira indirimbo waririmbye ikomora imitima yacu nimba turagukunda kandi izo ndangagaciro z'urukundo ubwitange kutizigama kugira ubuntu ziri muri twebwe kandi zizatubamo iteka ryose uriho muri twe nubwo wagiye ntarana ariko warangeze nanakuzi indirimbo zawe ntabwo nawe ikintu mubwira umutima wawe ntiwakosisesera tuvuka kameze ku nshuro ya 2024 amagambo wavuze yuko yifuzaga kubakira inzu ariko munsi byatunguye se ubuzima bw'abana yasize bwo bamayeho ubuzima bw'abana yasize ubuzima bw'abana yasize turaho babashije kwiga aba turi kumwe muri universite abandi nabo bari baratakuza abandi bize imyuga bararangije niko akazi kagora ntabwo byoroshye ariko bafite agapapuro kabashimisha ko barangije amashuri iyi myaka 2024 yashize twibuka kwa Mariza mwarabaye uramuzi n'umuntu ufata ute njyewe uyu munsi natunguwe ariko gutungurwa byiza kuko iki gikorwa ntabwo nari nkizi n'itariki ntabwo nari nabitekereje iyo ntagira ejo ngo ampangure mbwira ati tamuriza yitabye Imana ku itariki sinari nkigiye kuvuga natunguwe neza kuko yitabye Imana ntahari ndi hanze n'abantu uko muherekeza njyewe ni amarira ariko avanye n'ibyishimo byinshi Kamariza ntabwo nagize amahirwe yo kubana nawe cyane najyaga mwumva bavuga Kamariza nkumva ko ari ikimama kinini cy'igikwerere hanyuma aza kudusanga mu Bubiligi igihe twari ku rugamba mbona ni akantu k'agahinja k'akadunguri umwana mwiza uzi kubana n'abantu mbega ambera umwana ambera n'umuvandimwe
utinye umuntu aho nabereye muri uyu mugabo wacu wo kuririmba uhura n'ibintu bikunaniza n'iki nari ntabona akamaniza arakara indirimbo ze najyaga nzumva ntazo ziririmba mubonye noneho rwose inkora ku mutima adufasha gukora za fundraising kubera indirimbo z'abanyarwanda bari bahari bakudaho kugira ngo tubone inkunga yarangije arataha nongera guhura nawe igihugu cyarabohotse nabwo ngira amahirwe yo kuzungurukana nawe mu Rwanda mu bitaramo twashakaga inkunga zifasha abantu baba b'impunzi bari buzuye mu mastade bari buzageza Kibuye twagiye ahantu henshi mu bigo by'impfubyi za Bugesera hehe noneho ubwo ngubwo turaganira noneho ku buryo urupfu rwe rwaranjegeje ko yaramaze kuba nk'umuvandimwe sinabasha kuza ariko nk'uko bavuga ngo intwari ngo ntipfa iratabaruka amariza yari intwari ibyo bamwe muri twebwe abenshi tutashobora kandi turi bakuru tinya umuntu wiyibagirwa ahubwo akabaho kubera abantu niko yari ateye ubuzima twakoranyemo kamezi akunda yari afite urukundo ntiyirebaga yakundaga abantu cyane cyane akibagirwa niba muririmba mukabona ikibatunga imana yahabwe ikuzo ni kamezi bafashe kandi ntabwo yigeze yibagirana nanjye numvise indirimbo ze ndishima nk'uko nababwiye ndi hariya ntabwo karahise nari muzi ariko namumenye kubera Kamariza nkumva indirimbo arimo ntashobora kuzibagirana kuko n'abatoro barakura bamukurikiza Kamariza ntabwo yaririmbaga indirimbo akurikije umuntu yarimbaga indirimbo iri ku mutima kugira ngo umuntu wese nayumva yiyumvemo iz'urukundo iz'abashyingirwa igihe cyose yarimbaga ikintu umuntu wese yavuga ati iyo ndirimbo nanjye ashobora kwiringira uwo nkunda nka Lorette bavuga ko yayituje inshuti yarugiye kurushinga arayirimba arayimutura arayirimba nubu ikaba ikiri ahantu hose bivuga ko ni nziza ariko hari amateka na zo nsoma mbona ko ngo mukuru we ushobora kuba ari we wamubuza gukora umuziki ngo ajya gushaka kubera kirya gihe ntabwo twumvaga imiziki ko ari umuntu umukobwa uririmba afite hari ikintu bitaga ngo ikinanda hanyuma aza kubona za gitari ariko nkatwe bakuru wacu yumvaga ari ugukubagana byaramutwaye ubwenge ako byari mu maraso ikintu amwibukaho ni ugupfura n'ubutwari yari afite no gukunda igihugu na ba nyiracyo humura Rwanda iyo yumvise ni navuga ngo it's a prophecy ni ubuhanuzi ibyo yavugaga muri 1994 gutyo na gatandatu kiriho iyo urebye uwo munsi nibyo ubona indirimbo nkunda ya Kamariza ni humura Rwanda kuko niyo ndirimbo yakunda kuturirimbira duhumuriza nkanjye wari mukuru mu bana twari turi kumwe agitangira kurera abana niyo ndirimbo yaturirimbiraga duhumuriza iminsi mubana ariko myaka nk'ibiri ishize niba nibeshye wateguye igitaramo cyo kwibuka Kamariza uyu munsi twaje kumurika ku nshuro ya 2024 ubundi mirongo igihe inisiyative yo gutegura igitaramo cyo kwibuka Kamariza nyuma y'imyaka 2022 yose yaje gute nari ndi kuri kaminuza nsoma ikinyamakuru cyavuga ku buzima bwe ku bigwi bye nari nsanzwe nzi gakeya ku ruhare rwe mu kubohora igihugu nanakunda indirimbo ze hanyuma ndeba igihugu cyacu nsanga umubare munini uhari ni urubyiruko ndavuga ngo urubyiruko rw'u Rwanda kugira ngo rukure mu ndangagaciro z'ubunyarwanda kugira ngo zikunde igihugu ndetse n'impano zifite maze zikoreshe mu nyungu y'abanyarwanda ni ngombwa ko abantu bagize uruhare mu kubaka igihugu bakoresheje izo mpano tubamenye tukabibuka abatakiriho ndetse n'abakuru tukabereka urubyiruko noneho urubyiruko rukabona abantu b'icyitegererezo bo mu muco wabo wo mu gihugu cyabo kwiyongeza n'amatariki tukaba twagize gahunda y'amatariki abiri bikaza kubyara ne gutyo kugeza agarutse turasoje ko uyu munsi wanari iki urubyiruko rukwiye gukora mu guhangana gutera ikirenge mu cye urubyiruko rero rw'ubu bamva mu mbabare mwaratese
mwaratese kandi mutagombaga guteta kuko mwarushye naba natwe abashaje tugeze kugira igihe cyo guteta igihugu kitaraba umwanda kitaraba igihugu kime n'amaraso ako ko twaka two guteta twaraturize mwebwe nta hagiye cyo guteta mwabona niyo mpamvu mvuga ko urubyiruko rwari rukwiye kureka ku kwirukanka amafaranga yaraje ibintu byose bitagaciro ntabwo amafaranga ari bwo buzima hari amafaranga aradutunga yego sinavuga ngo nanjye wamitishamo kuba umukire cyangwa kuba umukene nahitamo kuba umukire kandi urebe uko ngana ntazi n'imyaka nshigaje ariko rero ubukire urubyiruko rugomba kumenya ubukire ni urukundo iyo ukunda ubukize abantu b'abagatolika ngira ngo sinzi uko turi hano hari umuntu w'umutagatifu bakunda kuvuga cyane ngo witwaga mutagatifu Augustine ngo abantu bigeze kumubaza ngo aravuga ngo abwira abakristo ngo kunda ukora icyo ushaka ni ukuvuga ariko niba ukunda ushobora kugira ishyari niba ukunda ushobora kwangana niba ukunda ufite imbabazi icyo kintu nicyo urubyiruko rugomba kugenderaho niba ukunda uzakunda igihugu uzakunda bagenzi bawe kandi ikintu kiri mu rukundo urubyiruko mugomba kumenya nta kintu gishobora kugitsinda iyo hari mu rukundo nicyo kintu kamariza cyari intwaro ye urukundo urukundo iyo ukunda ntushobora guhemuka nta nubwo bitekereza ntibiba mu mutwe wawe